nk'uko umugore mwiza atabiterwa n'ubwiza bw'inyuma, ni nako n'ububi bw'umugore budaterwa n'imiterere y'inyuma, ahubwo ububi bushingiye ku ngeso mbi zituma aremerera uwo bashakanye, abo babyaye, abaturanyi ndetse n'abahagenda. Bimwe mu bintu icumi biranga umugore mubi. Icya mbere, umugore mubi yanga gusangira ingorane n'umugabo we, ntibahuza ibitekerezo, ntabwiza umugabo we ukuri. Icya kabiri, umugore mubi abaho imibereho itagira intego n'imigambi, yikubira inyungu, ntamenye ibyo umugabo we akunda, niyo abimenye arabimwima, niyo abikoze abikora atishimye. Ikindi, umugore mubi ntiyemera ko amahame meza ariyo ayobora urugo rwe. Cya gatatu, iyo agahararo gashize cyangwa habonetse igihombo, umugore mubi atangira gukoresha agahimano n'incyuro ndetse no kwikeka, akima uwo bashakanye mu mibonano mpuzabitsina basabwa kugirana, yima inama umugabo we abifatanyije no kumunenga, amwima ubufasha bw'inyunganizi bwa ngombwa byinshi akabyirengagiza akoresheje inzitwazo. Cya kane, nanone kandi umugore mubi ntatinya guhemukira uwo bashakanye abikoresheje gukunda abandi bagabo, akima umugabo we urukundo rutagabanije yari afiteho uburenganzira. Kuri iyi ngingo, umugore nk'uwo aba akomerekeje umutima w'umugabo we, amutesha agaciro mu bandi, amaherezo benshi bakabigwamo. Cya gatanu, undi mugore ugoranye n'uwo bita igishegabo. Umugore w'igishegabo ni uwigize nk'umugabo, ahora ahanganye n'umugabo we, bene uwo ahora mu ifuti rimwe, yemera icyo ashatse gusa, yica uwo ashaka agakiza uwo ashaka, yemera gukosorwa kandi ntava bizima. Ibyo bigabanya urukundo umugabo yamukundaga, kugeza ubwo yifuza abandi bagore cyangwa akabura ubushake bwo kumunezeza. Icyo gituma uwo mutima wanze umubiri utamukunda. Nibyo byirukana umunezero bigahagarika udukino two kunezezanya. Uyu mugore kandi w'igishegabo ahorana urutoto no kwitotomba. Amategeko atagira ishingiro nicyo gitaramo amenyereza ab'umuryango we. Iyo byamaze kumutegeka, ntatinya kubigaragaza mu nzira no mu ruhame.